Ikibazo cya mbere gitanu cya mbere kirahita kigenda kiri gitanu cya mbere ibaza yuko Logan Jones yanze kuvana ta gitanu aravuga ati nange reka mbaye kuri gitanu bahe baba Hello Isibo FM alo oui Hello Neza bite musi ni sawa ni sawa ni sawa cyane Ndabaza Mary John Ni Logan Logan Bamwita Logan John Logan Yeah Ngo bimeze bite Ni fresh cyane Ninde turi kuvugana Ni Savie hano ku gisozi Savie Savie agiye gutsindira gitanu rero no Savie ritari gutsindira gitanu se tukubaze Ahubwo kimereza cyane Ndashaka kumbwira amazina yanjye yose bwite Ya nyayo Ya amazina yose Na ayo gusa no babyeyi Ayo umbwire amazina ya guverineri mbwira amazina ya guverineri allo uri kunyumva neza ndagukumva okay wihuse mbwira amazina ya guverineri w'intara y'iburasirazuba yitwa nde gavana eh mugabo wa gahunda ngonguki allo wi ngonguki nabya mugabo nakibazo amafaranga aracyahari reka twumve n'uyu ngoyo isibo FML hello yes bakwita nduherereye ndi Jackson Mugakenye Jackson Mugakenye uri tayari nkubaze Gakenyeruri uri tayari nkubaze yego cyane sawa minicom ni ministeri ikora iki ubucuruzi n'inganda ubucuruzi n'inganda congratulations kabisa ewa ni iki gitanu kiratashe nimero yawe ni kangahe 079 084 14 07 amazina ninde hariho iradukunda irindi ntabwo oya mehinga shuwa amazina ariho kubera eh urajya ngo gitano cyacu kiyoberero zibyo hariho iradukunda okay nacyo turari okay iyo nimero yisubiremo rimwe 079 084 14 07 sawa urakoze cyane kandi kongsi kabisa gitanu cyanjye kiragiye ibaze kihuta ibaze ko kigiye nyakutse kukigutwara wowe waba yakinwaye sa alo siwa hano turakumva urinde uherereye hehe Steven Muhango garutse Steven iki gitano mbabara nawe ugitware dore mfite akabazo koroshye hano rwose wanayapangiye kuri ibyo ngubwo rero hita umbwira u Rwanda rufite imidugudu ingahe imidugudu ingahe 214 sawa urakoze cyane akazi birini kizima FM alo Anna yes numvaga nshaka ijwi ry'umukobwa ko riza gutsindira amafaranga narimbibwiwe narimbyeretswe bakwita nduherereye he Sofia w'Irwamagana okay Sofia akabazo nje kukubaza karoroshye cyane nawe bitanu wahita ubitsindira sibyo yes u Rwanda rufite imirenge ingahe u Rwanda rufite imirenge ingahe 416
Congratulations, I'm a Zempa. Logan has a Shava. What the first you got to get a numero yawe? Cyangwa nimero wumva uri comfortable yuko twakohereza amafaranga. Zero karenga umunani. Makumyabiri. Mirongo ine na kabiri. Mirongo ine na kabiri. Ijana na gatandatu. Uvuye kuri mirongo ine na kabiri atazi ijana na gatandatu. Yego. Okay. Amazina baruyeho nayahe? Ikiraneza Sophie. Sofia, ni ryawe nubundi. Ubundi abiza abandi bantu bahita baguhamagara bakubwira ngo urabona ngo mba baranyoherereze. Nta bya urabona. Anyways, congratulations, wakoze cyane. Ego nawe nakoze. Sawa sawa.